nk'uko bisanzwe dutangira tubashimira umuhate wanyu mugaragaza mukora subscribe kuri channel ya Bwiza TV. Kuri ubu ngubu ikiri hanze kiri kuvugwa ni ukwigamba cyangwa kwishongora kw'ikipe Mamelodi Sundowns iyi ngiyi ifitanye umukino na Rayon Sport ya hano mu Rwanda kuri iki cyumweru tariki 18 z'ukwa gatatu na 18 isaa moya, aho baciye ku rukuta rwabo rwa Twitter bakandika ko amagambo asa nko kwishongora cyane, bavuga ko gukina na Rayon Sport ntacyo bivuze igihe cyose baba bari gukina n'Ababreziliye. Bishatse kuvuga ko Rayon Sport izaba iri gukina n'abantu babigize umwuga kandi bazi ibyo bakora. Bakomeza bavuga ko kwinjira ku mukino uzayihuza na Rayon Sport abafana ari ubuntu, nta muntu n'umwe bazishyuza igihe wambaye ishati cyangwa umupira ugaragaza ikirango cy'ikipe ya Mamelodi Sundowns. Ibi ngibi Mamelodi Sundowns yabikoze mu rwego rwo gutera ubwoba Rayon Sport n'abafana bayo, cyane ko stade izaba yuzuye abafana bambaye umuhondo n'umukara, mu rwego rwo kugira ngo yirinde ko Rayon Sport yayinjiza igitego kugira ngo ibe yagenda ikaryama inyuma bityo ikasezererwa nk'ubwo buryo. Tubibutsa ko Rayon Sport mu bakinnyi ihagurukanye i Kigali berekeje muri Afurika y'Epfo Pretoria. Nk'uko bisanzwe ari abakinnyi ngenderwaho batagomba gusigara, twavuga nka Hussein Chabalala, Bimenyimana Bonfils Caleb, Irambona Gisa Eric, Kwizera Pierrot, Manzi Thierry, Mugabo Gabriel, Mugisha François bakunze kwita Master, hari Mukunzi Yannick, Sinzi Ange twita Jimmy, Ndayisenga Kasim, Ndayishimiye Eric Bakame ari nawe captain, Niyonzima Olivier Seif, Nyandwi Saddam, Ismail Diala cyangwa se nushaka kumwita Bigango, Rutanga Eric, Mbondi Chris na Usengimana Faustin ndetse na Muhire Kevin. Aba bakinnyi nibo bitezweho kuzana intsinzi ya Rayon Sport bayikuye i Pretoria muri Afurika y'Epfo imbere ya Mamelodi Sundowns. Tubibutsa ko channel ni Bwiza TV ikomeje kubafata neza, tubashishikariza gukomeza gukora subscribe mukanafungura notification hasi munsi yo video, mukajya mwibonera ama video meza agezweho akoranye ubuhanga.